Agora vai dar uma cuba para você. Urakoze. Nkuko emosi yabivuze, iyi ni umuryango wa Kabarira Augustin. Akaba ari se wa Joseline Niyonsaba, harimo mutante wacu, harimo babyara be, harimo mukuru we, harimo muramu we. Joseline rero umuryango wacu urishimye kuko uduteye ibyishimo mu kwibyara gutera ababyeyi neza. Ngirango urabona tante ko yanezerewe, twagize amahirwe, turacyamufite. Urafite babyara bawe, urafite abatante bamukunda, ndetse babyara baraza kuzanwa no mu kandi kanya. Turakwifuriza rero na Kalisiti, turabifuriza imigisha y'Imana babibabwiye, turabifuriza urugo rwiza, urugo rusenga, turabifuriza kugira ibyo muha abana muzabyara benshi, mukagira ibyo mubaha, mukagira n'ibyo muha abashyitsi. Nagira ngo musabe bakwegereze izi mpano. Izi harimo imbuto, harimo ibitunga umubiri byose, ubwo uzajya ugira umubiri mwiza, ariko bizaba byiza nugukomeza no gusenga urugo rwanyu rukabura ubuzima. Tu
duhagaze hano turabifuriza urugo ruhire kubyara muntu nakobwa mugatunga mugatungane. Twateguye impano y'abavandimwe ba Kristo ariko tuyishyikiriza nagira ngo mvuge mu izina rya mukuru wacu akaba ari nawe mukuru w'umuryango bavandimwe kanisa utahabonetse kubera akazi yambwiye ngo Kristo mubwire ngo warakoze kumva hari ibyo yagiye gahora kubwira umutegeze gutugora gutegura ubukwe bwawe nanjye nagira ngo mbisubiremo warakoze ngo badufashije gutegura ubukwe neza kandi tutatuvuga turabigushimiye nk'abavandimwe hanyuma tukanabigushimira nk'umuryango nuko badufashije gutegura ubukwe no kubukora bwawe ugeze uyu munsi muri aya masaha bwagenze neza ntawe siterese nta n'imvura warakoze cyane imana ibone umugisha. Cya kabiri nambwiye ngo mu izina ry'umuryango ahagarariye guhaye cya gatatu twaguteguriye impano nagira ngo rero bashiki banjye bayiteguye batambuke bayigushyikirize n'umufasha wawe hanyuma ikindi turi benshi ariko bose ntawe tumaze kumenyana ijambo iyo ni imwe y'umuryango ariko ashobora kubamo n'undi akayitanga n'abandi iyo ni umuryango uhagarariwe na Kalisa murakoze rero imana ibahereze umugisha. Murakoze mwito ntabwo rero mwihanganye ariko ndabona tugiye gusoza nabi rwose gusa mwihangane nk'abantu bakuru bazi icyabazanye rwose dutuze imana ibahereze umugisha. Niyo nsaba rero munsi yatwicaje hano mu birori byiza bikwiye kandi bibereye none rero niyo nsaba rwose imana ibahe umugisha n'umukobwa mwiza wakunze buriya inka ni nziza kandi ntacyo zitazakora izi nka zigize nizo ziduha abageni kandi ni nazo ziduhereza kubana n'abavandimwe hanyuma niyo nsaba aho wakuye umugeni ntuzahatere ibiye ubwo ni mu magambo make ariko niyo mwumva abanyarwanda ngo ahajijwe igisabo ntatere ibiye uyu muryango wabahaye umugeni yaduhaye umugeni twese ntabwo yaduhaye wowe ndagusaba yo kugira ngo iwacu ubwoko bwacu ubundi dukunda abagore bacu tukabubaha tukanabatetesha ndagusaba kugira ngo uzateteshe umugore wawe uzakunda kandi uzakunda umukunzi wawe hari njyewe nakubanjije gushaka ariko ntabwo byakunze nk'uko nabigenzaga nakomeje nitegereza abana hariya barabanza kwica hariya ubundi urugo rwiza ruba ruri mu rukundo bariya bana ko hari hariya bari mu rukundo bari mu busabane ni nabwo umugore n'umugabo bambaye bakubwiye ko bamenye bakundanye nk'uko bariya bana bari bameze uyu munsi rero nawe mukomeze mukundane ntihazagire ikintu kizaba cya hagati kibatanye imana ibahere umugisha nubwo bitakunze ngo bigere nk'uko nabyifuzaga ariko hari ikintu kindi kizakunze hanyuma niyo nsaba ntabwo barasa none niyo nsaba njyewe ntwaye inka giti cyanjye nari ndabona mbe ariyo tara
ndahete aka kandi ndakira batata niho ndakira muri famiye y'abantu biganira Joseline niyo saba
twagiraga n'akandi kazina twamwitaga ariko turagahina twamwitaga Cici ibindi bofu tuzakamubwira neza ndibaza ko nawe aribyo bose kazi Imana ibahe umugisha murimo mutangiye uyu munsi murakoze cyane Thank you.
kandi bakayabona cyo ikintu cyiza ibyo icyizere ibyo byashimishije ntabwo rero sinzi icyashoboka kuko ngo kujya ngo abe nyamwigendamo nyuma y'ibingibi mbonye ntibyashoboka ntabwo wabura ubujyanama ntiwaburamo kwaguruka mu bintu bigoranye kuko bakomoka mu miryango y'urwana kandi ubwo abantu barangara ntibarangarira rimwe bose ikindi cyose nzina ubwo burangare bwaba kuko biyemerwa mu muco baguriyemo nkaba rero bibutsa ko ari bwemeye ibi mu buryo babakorera aba bose babakorera ni ukubibutsa ko muri abana babo mugomba kumenya muri abavandimwe muri inshuti ni ukumenya uko abanyamwanda iyo byabo bibaza ko muri abana bakuze umwana ubwo mukiri abana mwabaye umugabo n'umugore mugiye kubaka urugo mufite inshuti mufite umuryango bikaba bitayeho uzabizirikana rero no kurondora ikibanyo uhagije wo kuzabasura no kuzababwira kandi bazababwira byinshi byinshi muzabarebe muzabibona ariko ntimuzakine mu byo kureba ntimugende mubaka urugo ikinyarwanda baranavuga ngo aho kuzinduka ugenda ushaka inshuti genda ubaka urugo numara kurubona ntizizaza ariko rero ntuzane ibyo kurwanya amajwi byavuye ko mu gihe aho mutangirira bahubatse ikindi mugomba kumenya abavandimwe nk'uko gishimishije nk'uko izina zose muri se zatanzwe abazitanze ndabazi ni inka zitaha ntabwo ari inka zo kubeshya izi ni inka zitaha ubu rero nyine ndagishimisha ko gutangira mu rugo afite inka zingana kuriya afite n'aho zarisha aba afite ibyo arebera mu kigo abagura nk'umufuka kandi we no mu isi yabo ntabwo azagira ni impamvu rero niyo turabyishimiye mubyeyi abandi rero nagira ngo ushimire nagutume umuryango mugari ukabarira asigarure nawe ubwawe utunge Twashimye kandi havudatsikira yukubonye umukunzi wanjye niwe nagenewe nta wundi n'urubavu rwanjye ndamubona nkatitira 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 ndamubona nkatitira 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 wino bwiza budashira irora maboko y'uruyeye amwakamishi nk'akuruyenzi maze zikagubwa neza wowe waderewe wowe watuje umuco mwiza wa gakondo ngwino bwiza bwanjye ngwino gikundiro ngwino mubatangana bakwereka urukundo bakuguyaguye bagufate neza bakwigishe neza niwe nagenewe nta wundi n'urubavu rwanjye ndamubona nkatitira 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 ndamubona nkatitira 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 havudatsikira yukubonye umukunzi wanjye niwe nagenewe nta wundi n'urubavu rwanjye ndamubona nkatitira
mutima wanjye uba munka nkavuga nti mama mbingi ibi ntakubisa uyu munsi nuwawe ndakuka ndawishimye unezerewe n'inshuti n'abavandimwe ducinya akadiho tuvuna umugara dutembe giture ntakubisa ducinya akadiho tuvuna umugara tubahaye ikaze rero muri uwo muhango kugira ngo icyo gikorwa cyabazinduye mukikore urakoze cyane murenze nk'uko bivuze n'amasezerano twagiye tugirana yose ubu turagera ku musozo wayo dushyingiye umwana w'umukobwa ariko hari byinshi ataragera mu banyarwanda buriya tukaba twaje kumubwira ubucuruzi bwabyo ariko gutwitira nko ku mucuruzi twemerewe rero nagira ngo nsabe nyirasenge w'umwana ari he arabanza baza twikurure Titira, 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 titira,